드디어 과치라 도미닉 아시네 amashime cyane muri rimzi twakunze tugikunda wa blessings mitima yacu mu myaka itandukanye na n'uyu munsi imana iracyamukoresha ibiganza bibiri nange reka mbikorere ngo mfite microphone ibiganza bibiri abantu bazi kuvuza impundu muzivuze twumve nanone kandi cyane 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 n'amashyi menshi ku mwami w'abami niwe uyakwiriye haleluya haleluya mu buzima hari ibyiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe Amatwi yacu yumvise
nyinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazaguriye gukorera ibyo akora nibyo abazagirira ibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza uteka shime amajwi yanyu gusa amaso yacu Imbereye niho hari byose twifuza Uwiteka ashimwe Ashimwe Komera Imana amashyi cyane niyikwiriye icyubahiro Vuza impundu kuko umwami w'abami Ongera uvuze impundu kuko umwami w'abami Ongera volume uvuze impundu kuko umwami w'abami Haleluya Mana ishimwe Muracyahari turekeraho kugiti cyari kumiga ya wa musozi niho wavukiye uti byose birarangiye watanze ubugingo bwawe kugira ngo abakene n'indushyi Wegere Wachiye bugufi wabatagira
Thank you.